inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu twongeye kubasuhuza tubashimira ko mukomeje kubana natwe turabifuriza ibihe byiza aho muri hose haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi. Uyu munsi rero mu kiganiro twabateguriye turongera kwakira bamwe mu bayobozi ba CNRD FRN. Ntabwo ari ubwa mbere tubakiriye ariko ibibazo biracyari byinshi. Ubwo duheruka kuganira nabo twari twanabasezeranyije ko tuzongera kubatumira kugira ngo ibyo abantu batarasobanukirwa ku bijyanye n'uyu mutwe wa politiki ufite n'igisirikare wo ubwawe ubyivugira gutyo nk'uko mwakunze kubikurikira, kugira ngo ibyo mwumva twababariza tubibabaze n'ibyo dufite ubwacu natwe twumva bikwiye igisubizo bikibone. Muri studio zacu rero tukaba twakiriye presidente w'uyu mutwe wa politiki ufite n'igisirikare, akaba ari Madame Francine Umubyeyi, akaba ataje ari wenyine ahubwo ari kumwe n'umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN, akaba ari Dr Innocent Biruka. Duhereye rero ku mutegarugori ari nawe presidente Madame Francine Umubyeyi, ufunguye mikoro yawe twasuhuzanya ugasuhuza n'abakurikiye gahunda yacu. Ndabashimiye, nkashimira n'umunyamabanga wungirije duhuriye muri iki kiganiro. Ndabaramukije rero mwese mbifuriza amahoro y'Imana, kandi ndaramutsa abanyarwanda aho bari hose abatwumva n'abazatwumva, kandi nkaramutsa by'umwihariko abanyamuryango, ubwo nshatse kuvuga intwarane n'intarumikwa z'umuryango wacu wa CNRD FRN. Nabo mbifuriza amahoro y'Imana kandi babwira nti mukomere ku rugamba, Imana turi kumwe kandi tuzarutsinda. Murakoze. Karibu Madame Presidente wa CNRD FRN. Abakunze gukurikira gahunda zacu by'umwihariko kuri RECP Info na Radio Urumuri nk'uko bivugaga, bakunze kumva twagutumiye tukubaza gusobanura byinshi, kuko umuntu yavuga ko umutwe wa politike CNRD FRN ntabwo ari umutwe usanzwe, ahubwo nyine turaza no kuvuga impamvu twifuza kubabaza kugira ngo musobanure nyine iby'uyu mutwe. Dr Innocent Biruka, uri umunyamabanga mukuru wungirije, turagusuhuje, tuguhaye ikaze. Muri aho murakomeye? Ndakuramutsa Murindahabi Jean Claude, ndagushimiye ko wongeye kuntumira kuri radio yawe. Ndaramutsa abanyarwanda bose aho bari hose, mpereye ku bakunzi b'urubuga rwanyu RCP Info na Radio Urumuri. Ndabashimira bose kandi ndabaramutsa abanyarwanda bari imbere, bari mu bibazo benshi, bari mu magereza. Nkaramutsa abanyamuryango bacu intwarane aho ziri hose ku isi, nkaramutsa intarumikwa ziri mu birindiro. Tugiye ikiganiro cyiza, ndabashimira. Urakoze cyane Dr Innocent Biruka, nawe barakumenyereye, si ubwa mbere twagirana ikiganiro, ndetse birenze inshuro ebyiri, birenze eshatu, aho twagutumiraga tukubaza kuri byinshi binyuranye. Hashize imyaka myinshi ndetse tugirana ibiganiro, hari n'igihe twahuraga imbona nkubone Dr tukaganira. Turizera ko mu gihe kiri imbere tuzongera tugahura imbona nkubone bitari ibingibi by'ikorana buhanga. Mu kanya rero ntangiye mbwira abadukurikiye yuko CNRD FRN ari umutwe wa politiki unafite igisirikare, nongeraho ko n'abantu bawubona nk'umutwe wa politiki udasanzwe. Presidente wa CNRD FRN abatekereza cyangwa bavuga yuko ari ishyaka ridasanzwe mu mashyaka y'abanyarwanda, baba bibeshya. Niba batibeshya mwasobanura ko byakumvikana gute? Ni umutwe wa politiki usanzwe, Presidente Madame Francine Umubyeyi. Reka ngushimire cyane mu gusubiza bibaza icyo kibazo. Nababwira ko mu by'ukuri uko babibona ariko biri. Umutwe wa CNRD FRN ni umutwe ufite umwihariko, kuko ni ishyaka ry'abanyarwanda kandi rifite n'ingabo
kandi izo ngabo nazo akaba ari ingabo z'abanyarwanda. Nguwo umwihariko dufite. Hanyuma rero akarusho kandi dufite nuko turi ishyaka rya politike rifite n'ingabo biyemeje gukorera hamwe kugira ngo bahindure amateka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, cyane cyane mu guca akarengane gahari, guca ingoyi, ndetse no kugarura umubano mwiza mu banyarwanda. Iyo mvuze rero guca akarengane kaba gakubiyemo byinshi. Hari uguca iki gitugu kiri mu Rwanda, ubu bwicanyi buri mu Rwanda, ihohoterwa, kwica uburenganzira bwa kiremwa muntu ku bushake, ndetse no kwirengagiza yuko u Rwanda ari urw'abanyarwanda, bamwe bagashaka kurugira nk'aho ari ubwami bwabo, bakontorora uko bashaka, bica uwo bashaka, bagabira uwo bashaka, bakamunyagira igihe bashakiye. Ibi rero tugasanga tutagomba kwicara ngo tubirebere, kuko u Rwanda ni igihugu cyacu. Utabibona gutyo nawe yaba afite ikibazo, kandi niba ari igihugu cyacu akaba ari umubyeyi wacu, tugomba kukirwanirira kugira ngo tugisananire, tucyubake, kandi buri wese akibemo anezerewe. Abanyarwanda rero ni mujyo koko barababaye, kandi bababaye igihe kinini. Niyo mpamvu rero hagiye habaho kuba abantu buri wese afite uburyo ki avuga ati reka ndwane, nshaka uburyo ki nasubira mu Rwanda. Havuka amashyaka menshi, kandi ayo mashyaka menshi afite ibyo yagiye akora, ariko noneho ishyaka ryacu navuga ko kandi nahamya ko ryazanye akarusho, kuko ryazanye ingabo ziticaye ziri mu birindiro byazo, kandi zikaba zirwanira abanyarwanda bose, atari ingabo z'agace cyangwa z'ubwoko, nk'uko n'ishyaka atari iry'agace cyangwa ari iry'ubwoko, ni ishyaka ry'abanyarwanda aho buri wese yisanga, kandi ni ishyaka rifitiye imigambi myiza igihugu cyacu, aho buri wese yibonamo mu migambi yacu, ndetse buri wese akaba ahamagariwe kuba yatanga ibitekerezo cyangwa se kuba yafatanya natwe kugira ngo turwane uru rugamba, kuko mu by'ukuri twese ruratureba, kandi koko reka ruturebe. Twese twarababaye, tubabazwa n'ibyatubayeho mu Rwanda, intambara z'urudaca, ubwicanyi bw'indengakamere, jenoside, ibi byose byakorewe abanyarwanda. Ariko kandi kubivamo birasaba ko duhaguruka tukabirwanira, tukarwanya ibiduheza mu mateka twanyuzemo, tukabigomera, tukubaka u Rwanda rw'abanyarwanda, tukubaka umubano mwiza mu banyarwanda, kandi nicyo cyaduhagurukije muri CNRD-FRN. Ndabashimiye. Urakoze Madame Francine Umubyeyi, Presidente wa CNRD-FRN. Ukomeje ku bintu bijyanye n'imigambi mufite, turaza kubibabaza mu isobanure twumve ko abantu babasha kumva neza icyerekezo cy'iyo migambi. Wasubizaga ikibazo cyo kumenya niba uyu mutwe wa CNRD-FRN abantu bawubona nyine nk'umutwe cyangwa ishyaka ridasanzwe. Ukomeje kuri icyo ngicyo cy'uko harimo n'umwihariko wo kuba mufite ingabo, ntabwo imitwe yose ya politiki ifite ingabo. None Dr Innocent Biruka, umunyamabanga mukuru wungirije w'iri shyaka, mu bavuga yuko babona ari ishyaka cyangwa umutwe udasanzwe, banongeraho nk'abari ku butegetsi banavuga ko CNRD-FRN bayishyira mu mitwe y'iterabwoba. Ni ikintu gifite uburemere bukomeye. Iyo gisobanurwa gutyo n'abari ku butegetsi, mwebwe mubivugaho iki? Abanyarwanda mubasobanurira iki ku buremere bw'ibyo ngibyo muvugwaho n'abari ku butegetsi? Dr. Urakoze Murindahabi. Abari ku butegetsi nyine bafite disikuru yabo ntidutangaza, baravuga bati mwagugiye kuturwanya, muri umutwe w'iterabwoba. Ariko iyo usomye nk'itegeko banditse mu kwa munani muri 2018, uravuga utese umuntu yawe umutwe w'iterabwoba wenda ari umurwanyi yitwaje ibirwanisho akinjira, wenda bashobora kumwita batyo, usibye ko nabyo tuza kubisobanura yuko hari ukuba umuntu aharanira kwirengera, arwanira uburenganzira bwe, hakaba n'ibikorwa by'iterabwoba birasobanuye mu mategeko, ari amategeko mpuzamahanga, ari no muri teori y'ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha bikorerwa imbere mu bihugu.
igitangaje nuko iyo usomye nka ririya tegeko usanga mu by'ukuri mu ngingo zaryo cyane cyane nko mu ngingo ya kabiri mu nyuguti ya gatatu wenda mu nyuguti B wenda turaza kubona umwanya tubisome, usanga mu by'ukuri uvuga wese yuko bakora nabi bagombye kuvaho uwo ari we wese, ushyigikiye n'abavuga ibitagenda uwo ari we wese aba ari muri icyo cyaha cy'iterabwoba. Urumva, ndagira ngo ngusomere wenda nk'ako kantu k'agace ka kabiri k'iryo tegeko, k'irya article ya kabiri y'iryo tegeko wenda, ariko se ko niyo article atari ndende uwayinyuzamo amaso. Urumva, yisome, ushobora kuyisoma tukayumva Dr. Gusa version mfite mbere y'amaso yanjye ni Igifaransa, baravuga ngo igikorwa cy'iterabwoba. Donc ahangaha turacyari mu gusobanura amagambo. Legislateur w'umunyarwanda, abayobozi b'u Rwanda, abadepite bumva bate igikorwa cy'iterabwoba? Ngo ni igikorwa cyose ngo kigamije, ngo gikozwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ahana, ngo kikaba ngo gishobora gushyira mu kaga ubuzima cyangwa umubiri w'umuntu, kikaba gishobora guhungabanya uburenganzira bw'abantu cyangwa bw'igikundi cy'abantu, kandi icyo gikorwa kikaba gishobora gutuma haba nk'ibikomere ku mubiri cyangwa ku baturage bose, kikaba cyahungabanya umutungo kamere n'ibidukikije. Mu gikorwa cyose kigamije gutera igishyika, kigatera ubwoba, kigatuma abantu bashobora guhagurukana leta. Ngo toute action de nature à intimider, provoquer une situation de terreur ou forcer des populations à mettre la pression sur l'État. Ngo cyangwa ngo umuryango runaka, ngo kigatuma ngo abaturage bashobora kuba bahunga, ngo cyangwa bagahagurukana leta, cyangwa iyo bari bashinzwe gukora bakaba bareka kubikora. Ngo igikorwa cyose ngo kigamije ngo guhungabanya ngo imikorere isanzwe y'inzego za leta, ngo kigahungabanya ngo na serivisi izo nzego za leta ziha abaturage. Ngo igikorwa, iyo ni agace gagata, ngo igikorwa gishobora gutuma rubanda rwose ruhagukana leta rukayikuraho. Noneho inyuguti ya gatatu, iyi nyuguti rero ya B, ngo ni igikorwa cyose ngo cyo guteza imbere, utanga inkunga, utanga ubufasha, wigisha, ufasha abo bantu bose barwanira d'organisation ou équipement de toute personne avec l'intention de commettre un acte mentionné au point. Donc gutera inkunga cyangwa kwigisha cyangwa gufasha abantu bose bashobora kuba bagambiye gukora cya gikorwa. Ahangaha rero hasomye neza usanga n'ibi byose murimo nk'ubu wowe nta cyaha ufite, uri mu itangazamakuru urakora umwuga wawe warabyize, ariko byonyine kuba wampaye ijambo iriya B nawe irakugomba. Reka dufate urugero, burya n'ahangaha za televiziyo zaho ziragenda zikajya kubaza aba bantu bakoze ibikorwa cyangwa bagize uruhare muri ibi bikorwa by'iterabwoba byabereye hano bigahitana abantu. Amasheni ya televiziyo ya hano arahaguruka akajya kubabaza ati kuki mushobora gukora biriya bikorwa by'iterabwoba bihitana abantu? Ariko ndetse n'amasheni akomeye muri Amerika yaragenda akajya gushaka abantu bari mu bikorwa by'iterabwoba bakabaza bati bishoboka bite ko mushobora kwinjira mu bikorwa nka biriya? Ibyo ngibyo ni itangazamakuru. Ariko ndagira ngo nkubaze, ikintu ushatse kugaragaza ni uko harimo uruvangitirane rw'ibintu byinshi umuntu ashobora kwibaza niba hari ahantu koko bihuriye. Ariko iyo nko mu mwaka w'ibihumbi 2018 bigaragazwa ko hari ibitero byabaye bigabwe na FRN bikaba byarahitanye n'abantu batari abasirikare, ari abaturage basanzwe, rubanda rusanzwe rudafite aho ruhuriye n'intambara cyangwa kurwanya kwinjira muri iyo ntambara, ibyo ngibyo nibyo ahanini ngira ngo abantu bafata ko bikwiye kugaragara nk'ibikorwa by'iterabwoba, cyane cyane ko muri
muri ayo mategeko dusomeye hari aho bakomoza ikintu cyose cyatera ubwoba cyangwa cyahungabanya ubuzima bw'abaturage basanzwe, mbese bamwe bakaba banabigwamo by'amaherere ku buryo bwaba bwagambiriwe. Aho ngaho niho ngira ngo usobanure twumve niba icya mbere abo bantu bavuga bapfuye bishwe ntibashoboye kwerekana nimba hari umurwanyi wa FLN wabishe ku giti cye ubwe. Hari abantu bapfuye b'abasivile nibyo, ariko akenshi bagapfa ari uko FLN ihanyuze, ari uko ingabo zacu zihanyuze, ariko ntabwo bigeze berekana uruhare Sankara yagize n'urugero mu kwica abo bantu. Ntabwo bigeze berekana uruhare Herman yagize, nukuvuga ndashaka kuvuga abavugizi banyuze muri ziriya manza. Nta ruhare bigeze berekana Paul Rusesabagina yagize mu kwica abo bantu. Ndagira ngo nkubwire yuko amwe mu mayeri leta ikoresha, iriya leta y'agatsiko kandi bazobereyemo, nuko bashobora kwica abantu ahantu bazi uza kunyura kugira ngo babakugerekeho. Ndabisobanura. Kenshi cyane na mbere ya 1994 na 1994 rwose bishe abantu uburyo bishe nka Minisitiri Gatabazi n'urugero, ugacya bakica bucyana. Twagaragaje neza yuko nko mu rukiko mpuzamahanga izo mpfu zabaye, abexpert berekanye yuko ari FPR yabaga yabikoze igahita ibishyira ku mutwe w'ishyaka ryariho MRND cyangwa andi mashyaka yakoreraga imbere. Ahangaha naho rero muri TPR byasobanuye gutyo. Dufite abatemwe na za témoignage z'abantu bakoranaga n'inkotanyi, baje barabisobanura, berekana yuko FPR yabaga ifite abakomando bagomba gukora ibara, none ikaba yanateguye n'abavugizi bahita babishyira ku gahanga kw'abandi bantu, cyane cyane systeme ya Perezida Habyarimana. Ibyabaye muri Nyaruguru nabyo mu bitero cyane cyane bya Nyabimata n'ibyakurikiyeho, rwose nta hantu na hamwe bigeze bigaragara mu rubanza yuko ari abantu ba FLN babikoze. Icyo nakubwira nuko amasasu, iyo urekuye isasu byo rishobora no kugenda rigakora icyo utaritumye, ariko ntabwo byigeze bigaragara ko ari FLN yabikoze. Kandi na n'ubu FLN irinjira buri munsi mu masantre, ikinjira buri gihe mu mijyi. Mujya mwumva par exemple nko mu Bweyeye kenshi cyane, izo za Nyabimata, izo za Ruheru, n'ahantu hatuye abantu, ariko bagenda igihe cyose bagiye gushaka iza leta, bagakozanyaho, bagakora umurimo wabajyanye, bakongera bakagenda. Biriya byabaye muri Nyabimata kuki baterekanye si ibimenyetso wenda by'imirwano iheruka, ko kuva nk'uyu mwaka utangira haba imirwano inshuro nyinshi buri cyumweru. Ntabwo ingabo zacu zajyanwe hariya no kwica abantu. Turagira ngo duhumurize abaturage bamenye yuko atari cyo cyajyanye FLN. Naho amayeri ya leta yo kuvuga ko uzayirwanya uwo ari we wese, nko muri iriya nyuguti ya kabiri ya ririya tegeko isobanura yuko umuntu wese watera inkunga, kugeza no ku banyamakuru babereyeho kwigisha rubanda, kumenyesha rubanda, bakavuga ko uwo ari we wese azaba arimo muri article nta hantu bavuga abanyamakuru, niyo baravugaho baribeshya. Twatanze ingero z'uko mu bindi bihugu amasheni akomeye muri Amerika yagiye ajya kubaza ba Osama bin Laden bazwi. Ahubwo mukanya ndabigarukaho, nawe ushobora kuza gutanga ibindi bisobanuro. Dr. Ihangane gato, mukanya uraza gutanga ibindi bisobanuro. Ahubwo ndagira ngo ku bijyanye naho wari ukomoje uvuga yuko FLN iri ku butaka bw'u Rwanda cyangwa inyuzamo ikagaba ibitero, ndagira ngo mu kiganiro kirambuye duteganya no kunyurizaho abatukurikiye n'umugaba mukuru w'ingabo za FLN General Major Jeva, ndagira ngo twumve agace gatoya k'icyo yadutangarije muri iyi minsi ku bijyanye nyine no kugira ngo tumenye mu by'ukuri ingabo
za CNRD FRN zaba ziherereye mu by'ukuri hehe? Reka twumve ikintu abivugaho muri make rwose, reka twumve ikintu uko abisobanura. Ingabo za FRN koko ziri hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari, bitewe n'inshingano zitandukanye zifite, cyane cyane izo kubungabunga mu buryo ubwo ari bwo bwose umutekano w'impunzi zatereranwe. Ariko mu by'ukuri ingabo za FRN duherereye mu Rwanda, mu gihugu cyacu, mu turere twinshi, ariko ibikorwa bya gisirikare bigaragara cyangwa byumvikana tukaba tubikorera mu gace k'amajyepfo ashyira uburengerazuba bw'u Rwanda, ndetse nanjye tuganira nkaba mperereye muri ako gace. Murakoze cyane. Ni General Major Jeva, ni umugaba mukuru w'ingabo za FRN, asobanura yuko izo ngabo zinakuriwe nyine n'umutwe nk'uyu nguyu wanyu wa CNRD FRN, ko asobanura ko ziri muri kariya karere k'ibiyaga bigari, agasobanura ko by'umwihariko ziri no mu gice cy'amajyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda. Akaba anatubwira ati mu gihe mumbaza ibibazo ni naho mperereye. Reka mbere y'uko ngaruka kuri Dr Innocent Biruka, Presidente Francine Umubyeyi, Presidente wa SNRD FRN, abanyarwanda kugira ngo banemere koko mu gice ingabo zanyu zaba ziherereyemo harimo n'igice cy'u Rwanda, abantu baracyashidikanya no kukuri kw'ibyo bintu. Hari icyo urenzaho kirenze icyo General Major Jeva amaze kuvuga, Madame Francine Umubyeyi, ufunguye mikoro kugira ngo twumve icyo bitubwiraho? Ndongera kugushimira kuba rero hari abantu batari babasha kubyakira cyangwa se bakibishidikanyaho. Icyo ndumva mu by'ukuri kugira ngo konvenke abantu biragora, ariko nkaba navuga nti ababishidikanyaho nabigiza nkana, kuko nk'uko General Major Jeva Antoine abisobanuye, aho imirwano ibera nawe niho ari, kandi niwe uyoboye urugamba. Ubwo rero kugira ngo umuntu avuge ko ibyo bintu bitariho, nyir'ubwite yabimwibwiriye, nuko haba hari ikitagenda neza cyangwa se hari icyo umuntu adashaka kumva. Ikindi, nta nubwo ari we ubivuze gusa, nta nubwo ari twe tubivuga gusa, abahaturiye barabivuze inshuro nyinshi, na leta y'u Rwanda yabitanzeho itangazo ivuga ko yatewe n'ingabo za FRN ziturutse muri ako karere yavuze. Ubwo rero utashaka kubyumva cyangwa ukibishidikanyaho, namubwira nti nakanguke, nareke kurota, wenda hari ibindi arota, kuko iby'ukuri amakuru y'impamo nayo ngayo nyine, nayo ariyo asubiriwemo uyu munsi, kandi yakomeje no kuyumva yirengagiza. Ni igihe rero kirageze ngo ayumve, ahubwo ahaguruke nawe yibone muri ayo mateka. Ndabashimiye. Ndaza kugaruka nkubaza Presidente wa FRN, wa SNRD FRN, Madame Francine Umubyeyi, ndaza kugaruka kuri icyo kibazo kugira ngo n'abantu bumve kuki iyo ntambara, kuki ibyo bitero, kuki inzira nk'iyo ngiyo. Mu kanya rwose witegura icyo kintu ni ukugisobanura, kuko hari abanyarwanda bumva bikundiye inzira y'amahoro. Uraza rero kugira uko ubisobanura ibyo bintu, kuko intambara abanyarwanda bamazemo imyaka n'imyaka irenga 30 n'ingahe, ntabwo ari ibintu byoroshye. None Dr Innocent Biruka, mwebwe turagira ngo twumve uko musobanura ibi bintu by'uko umutwe wanyu ufatwa nk'umutwe w'iterabwoba kubera biriya bitero bya hato na hato. Utubwira aho bihuriye cyangwa bitandukaniye n'ibitero byagabwe kuva ku itariki ya mbere Ukwakira 1990, ibitero byagabwe na FPR Inkotanyi, basobanura impamvu ko baharanira uburenganzira bwabo, bavuga ibitaragendaga neza, bavuga ko bashaka ko ibintu bihinduka. Bagabye ibitero, binjira mu ntambara kuva nyine kuri iyo tariki. Utubwire aho bihuriye n'aho bitaniye. Iyo abantu bavuze ibikorwa by'iterabwoba banumva nka birya
byari biberewe ku isonga n'abitwaga ba Osama bin Laden bagabye birya bitero bivugwa ko byagabwe muri leta kugeza muri leta zunze ubumwe za Amerika bigahanura irya minari ibiri niko bivugwa kuko mu kanya wowe warukomoje ku kintu cyo kuvuga ko ubona ntaho bihuriye none utubwire mwebwe murumva mwasobanura gute yuko mushobora kuba muvugwa uko mutari ni ikibazo gikomeye ubonye izo mpande ebyiri nerekanye uruhande rwa FPR nayo yagabye ibitero ibyo bya Osama bin Laden muri leta zunze ubumwe za Amerika uko bivugwa tubwire bihuriye he bitaniye n'ibyanyu urakoze muri ndabi reka wenda ngaruke gatoya ku kabazo warubajije uvuga uti koko hari abavuga yuko izo ngabo zanyu zishobora kuba ntazihari zitariho ndagira ngo nkubwire yuko na leta y'u Rwanda ubwayo yarabyemeye ko ingabo zihari ko n'imirwano ihari ku itariki ya 5 z'ukwa 4 uyu mwaka muri 2021 wari ubaye ministre w'ubuyobozi bw'igihugu ubutegetsi bw'igihugu mushya Yohani Maria Vianney Gatabazi asimbuye Professeur Shyaka yakoze urugendo muri Nyaruguru muri discours yakoze yabwiye abaturage ati rishyambira ingiri ati abantu baririmo ati byabazanye ati turabizi ati tuzabakira ati uko bazaba baje ati bazarivamo baje baturasa natwe tuzabarasa bara ayubwiye abaturage icyo gihe ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yaragiyeyo mu byukuri ari urugendo rwihuse rusa n'urugendo nanone Professeur Shyaka ubwe yari yakoreye Inyamasheke muri 2019 mu kwezi kwa 3 icyo gihe hari ingabo abarwanyi bageze mu 120 bari banyuze mu mazi barambuka banyura Inyamasheke banyura mu ishyamba n'ingabo za leta zibakurikiye zibura uko zabigenza bamwe banasigarayo bamwe banasigara yari byo barimo n'umuntu w'umukoroneri icyo gihe generali witwa Murokore ndumva nibuka neza wari waje aherekeje ministre Shyaka aravuga ati bari abantu ati ntibasanzwe ati iyo barimo barasa ati baba bari mu biti ati se wajya kurasa abantu bari mu biti tuzazana indege nizo zizabamanuramo no kuvuga rero yuko abigiza nkana bavuga ko FRN idahari bimaze igihe FRN ihari urambwiye rero uti ibyo bitero icyo ngira ngo bamwe bahakana guhakana ko igihe cyose nk'uko byasobanuwe na General Major Jeva ko mbese ku butaka bw'u Rwanda bahari kuva bagaba igitero cya mbere ko mbese abantu batemera ko bahari igihe cyose ko ikidahakanwa ari nicyo gicu warukomojeho n'abategetsi b'u Rwanda bemera cyuko hari igihe FRN inyuzamo ikagaba ibitero ariko ko kuba ku butaka bw'u Rwanda igihe cyose ko ari cyo abantu bamwe bashidikanyaho nagira ngo ngo basobanurire n'ubone gukomeza abo ngabo nabatibaza n'imiterere ya buriya butaka icyo nakwita geography yaho kugira ngo ugere muri ririya shyamba rya Nyungwe uturutse muri Kongo by'ubwabyo ntimugire ngo ni ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye ku ruhande rumwe hari Ikivu umuntu wakwambuka Ikivu akacyambuka uyu munsi akazagaba igitero akongera agasubirayo iryo joro uwo muntu kereka akoresha indege izingizi za kibona umwe unanyuze epfo nanone hepfo naho hari ubutegetsi bwa Kongo bwabo hari burinze n'ingabo za Kongo nabyo ntabwo ari ibintu byoroshye abantu bacu ba muri ya shyamba bahamaze intambara imaze imyaka 4 abantu bacu bahari niya rwara iri mu kigunda umunsi yazi w'umugara kazaba nuko abo babihakana nabo amaso yabaha bakumva ibivugwa ntabwo ari ahantu wagenda uravuga ngo abantu batera bakaza bagakora igikorwa mu bweyi bakarara bagiye ntabwo ari ibintu byoroshye
Kongo irinze umupaka wayo, Uburundi burinze umupaka wayo, hari ubuyobozi bwa Kongo, za village ziba zifite abarinzi. Ntabwo ari ibintu byoroshye, abantu bacu barahari, barahatuye, barahamenyereye. Iyi shyamba ryababereye ingenzi barimo, ntitukiryita n'ishyamba, twebwe ni ubusitani bw'abakunda Rwanda. none Dr. kugira ngo twihute ngaho tubwire, ntabwo n'abadukurikiye bashobora kuba batarasobanukirwa ngo bumve itandukaniro ry'ukuntu ubutegetsi bw'u Rwanda bubabona buvuga yuko umutwe wanyu ari umutwe w'iterabwoba, mugaragaze niba ibyo bintu bavuga atari byo, abantu babibonera ibimenyetso. Nari nagusabye no kugira ngo ubigereranye n'ibitero byo muri za 19 n'ibitero bya Osama bin Laden, twumve aho bihuriye cyangwa niba nta nahari cyangwa niba hari naho bitandukanye. Nari ntarahagera aho ngaho, reka mpagaruke n'icyo kibazo rombaje, ikibazo nyamukuru cya kabiri. Icya mbere, iterabwoba, umuntu w'iterabwoba, umuterabwoba, umuteroriste, ni umuntu ubundi utagira ahantu abarizwa hazwi, akaba akora ibikorwa bye ahantu hose, ariko nanone nta cyicaro avuga afite. Bakavuga bati mu mujyi wa Paris harimo iterabwoba, ariko ntiwavuga ngo muri arrondissement iyi ni iya Paris hariho icyicaro cyawe. Ibanga ry'umuteroriste rero rikaba ry'uko akora ibikorwa bye ahantu hose, bakaba bafite ubwoba, ariko nta hantu abarizwa hazwi. Hakaba n'ibikorwa nyirizina nko kudeturuna indege, nk'ibintu byerekeye gufata nk'abantu nk'igikundi cy'abantu, ukabafungira ahantu mu nzu, ugakominika ko bafite, akagomba kuza kubarekuza. Hari ibikorwa byo gutega ibibombe kugira ngo bize guturika abantu batazwi. Ibyo ni ibikorwa by'iterabwoba rwose. Niko intambara mwashoje iyo kugaba ibitero, ko hari abaturage basanzwe bayiguyemo, mwigeze mufata ijambo mukavuga yuko ibyo bintu bibabaje, yuko kugira ngo mwifatanye n'iyo miryango, niba ari ibintu mutabaroshye hejuru, kuko icyo kintu nacyo ni cyakabaye gifite ukuntu cyumvikana. Reka nkomeze ndakigeraho. Aho rero herekeye isura y'ibikorwa by'iterabwoba n'ibikorwa byacu bitandukanye, ibikorwa bya FRN bitandukanye n'ibyo bikorwa by'iterabwoba. Ibyo bikorwa bideturuna indege, ibikorwa bideturuna ba otage, ibikorwa bitegaza amabombe, ibikorwa bishyira intambi ahantu abantu baza kunyura kugira ngo ari imodoka, ari abantu baze guhitana. Icya mbere, FRN ijya gutangira urugamba yakoze declaration de guerre ku itariki ya 15 y'ukwa karindwi muri 2018. Iyo declaration de guerre yasomwe na Major Calixte Sankara. Umuteroriste nta declaration de guerre akora, ntasobanura icyo akorera, nta navuga ati kuva kuri iyi tariki ntangiye kurwana. FRN rero yo kuva yarakoze declaration de guerre mu mategeko mpuzamahanga, ikabizwi, ikaba yaravuze abo bari bo, hanyuma hakaniyongeraho yuko ifite icyicaro, ifite base mu gihugu ikoreramo izwi. General Major Jeva Antoine arabisobanuye mu kanya. Barakorera mu ntara y'Amajyepfo, hashyira mu ntara y'Uburengerazuba. Bahari bahamaze igihe, n'ibikorwa babikorera muri utwo turere twegereye inkiko z'ishyamba kuva kera. Aho rero biratandukanye. Noneho bavuze uti ibikorwa FPR yakoze kuva ku itariki ya 1 y'ukwa 10 muri 1990, uti bitandukaniye hehe? Mbanze ntandukanye ibyo FPR yakoze n'ibyo yaje ivuga, n'ibyo yakomeje kuvuga, n'ibyo ivuga kuva ubu ngubu kugeza ubu ngubu. Icya mbere muri make, kubera ko dufite byinshi byo kuganira, muri make byaba birebire no gushyira muri make. FPR mu munota umwe akanotsa kamwe, FPR yinjira guhera kuri iryo joro hari abaturage batangiye gupfa. Guhera Gatuna kumanuka za Nyagatare abaturage batangiye gupfa. Noneho nyuma yaho inkotanyi zitsindiwe ku itariki ya 30 z'ukwa 10 zigasubirayo, zikongera kubura imirwano, umwaka ujya gushira, noneho zigakaza umurego mu kwa mbere n'ukwa 1991. Noneho strategy zarayihinduye, noneho zitangiye ibyerekeye kwica abantu, kwica abayobozi, kurasa mu gikundi cy'abaturage, kurasa mu masoko. Mfite igitabo hano Baragwiza yanditse cyitwa ngo Le sang Hutu est-il rouge, berekana uburyo
bashobora kwataka nk'amakomini 10 ya centure yose Ruhengeri Ibyumba umunsi umwe bagenda bakajya ku masantre bakataka amabutike bakataka abayobozi buri gihe bakataka amasoko ariyo strategie bakoresha kugeza ubu FRN navuga ko ifite urugamba propre kuko ntabwo irataka abaturage ndagira ngo ibyo bintu byumvikane none ibyo leta yifuka je nabyita ko ari nicyo umuntu yakwita accusation en miroir en fait nibyo ubwabo bagobye gushinjwa nibyo bashyira ku barwanya aribo FRN ntarumiko. Ndagira ngo ushimire cyane Dr Innocent Biruka umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN kuri ibyo bisobanuro uduhaye. None Presidente Madame Francine Umubyeyi wowe muyobozi mukuru wa CNRD FRN turagira ngo utubwire muri make uvundi uri imbere y'abanyarwanda wababwira ko mugamije intego zanyu zibanze nk'eshatu mugamije zifitiye mwavuga niba zifitiye abanyarwanda akamaro nizihe kuki mwumva mwahisemo kunyura iyi nzira y'intambara kubera iki? Reka nongere ngushimire kandi nkushimire kubw'icyo kibazo cyiza. Muri rusange twahereye kera tubivuga tubisobanurira abanyarwanda tubamurikira umushinga wacu kandi tuzakomeza kubasobanurira kugira ngo bose bacengere ndetse banagira uruhare mu kuwushyira mu bikorwa bityo tubashe twese kusaranganya no gusangira ibyiza by'igihugu cyacu. Uyu munsi rero urebye ukuntu abanyarwanda bababaye ukareba ukuntu baruhijwe birasaba yuko bagira umuntu batabara. Kubatabara kwa mbere rero gushoboka kandi kwabafasha kuva mu bibazo barimo ni ukubakiza iriya leta irimo kubica urw'agashinyaguro. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda kugeza ubu bameze nk'abicariye ikintu gishobora guturika isaha ku yindi. Impamvu ni uko burya iyo umuntu umufunze umunwa ntavuge yareba ntanabone wanavuga ntiyumve aha imvuga ntiyareba ntanabone nuko burya iyo urebye ikintu ukakibona ukabona ko gikoze nabi urakigorora. Iyo ubonye ikintu ukabona ko ari umutego ugukura mu nzira ngo hatagira uwugwamo. Iyo wumvishije ikintu ukumva ari kibi uravuga uti nyamuneka iki kintu nimukireke ni kibi. Iyo ubashije kuvuga uti iki kintu ni kibi kirakosorwa ntihagire uwo gihitana cyangwa se ngo kigire uwo kibangamira. Ariko noneho mu Rwanda ibyo byose ntibihari. Kuvuga ngo umunyarwanda niyo abonye igikomeye nta kivuga kuko nta kivuga arakizira. Ugize icyo avuga kitagenda neza arahita yitwa umuntu urwanya leta cyangwa se umuteroriste cyangwa se umuntu urimo kugambanira ubutegetsi. Ibyo rero ni ukuvuga ngo icyo kintu gikijije abanyarwanda waba ubakijije ingoyi ya mbere. Donc gukiza abanyarwanda iyi ngoyi ya FPR nicyo kintu cya mbere abanyarwanda twese dukeneye. Icya kabiri dukeneye ni amahoro. Amahoro anyuze mu bumwe n'ubwiyunge ndetse no kubahana. Ni ukuvuga ko hari ibintu bibiri bita gutsinda kandi bitandukanye. Hari ugutsinda ku muheto mu ntambara kuko uzi kurwana cyangwa se wabonye abagufasha kurwana, ariko hari no gutsinda mu gutsinda kwa kabiri ariko ko kugira ngo abanyarwanda cyangwa se abo warwaniye babane neza mu cyo mwarwaniye kandi mu gisigasire musangire ibyiza byacyo. Ni ukuvuga ko icya mbere ni ukubakiza leta ya FPR, icya kabiri ni ukubaha amahoro mu gihugu cyabo. Abanyarwanda buri wese akiyumva mu wundi, buri wese agakunda igihugu, buri wese akazana amatara ye n'imbaraga ze n'ibyo afite byose kugira ngo yubake igihugu. Buri wese aranira ku gihugu cye kiruta ibindi cyangwa se gisa neza cyangwa gitera imbere. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu rero ari nacyo gikomeye muri byose ni ugusigasira ibyo tuzaba tubonye. Aha nkavuga nti iki cya gatatu kuko wenda ari cyo cya nyuma kandi kizaza twageze imbere, ni hahandi buri wese azashyiraho itafari rye mu gukosora, mu kunenga, mu kugorora ndetse no mu gutanga inama mu by'igihugu gikeneye kugira ngo gitere imbere. Aha wenda tuvuge ngiye kuguha nk'ingero ku cya mbere.
cyo gukuraho ubutegetsi bwo wenda ndumva ni ikintu cyumvikana, iyo ubutegetsi buvuyeho buragenda. Ariko noneho mu cya kabiri cyo kubanisha abanyarwanda ho harimo ingero nyinshi n'amapuwe menshi abanyarwanda bakeneye kumva kugira ngo basobanukirwe itandukaniro ry'ibyo babonye n'ibyo bategereje. Mu gihe tugiye kugereranya, mu gihe intambara yari irangiye mu Rwanda 1994-1995, nta munyarwanda utazi yuko hari abanyarwanda benshi bitabiriye inama bagasanga izo nama batumiwemo ahubwo bagiye kwitaba Imana. Batumiwe mu manama na n'ubu ntibaragaruka. Ayo manama rero byatubereye isomo kandi bidufungura amaso. Kuriya kwari ugutsindwa kwa mbere kwa FPR ikigera mu gihugu. Ntabwo rero twebwe tuzatsindwa gutyo. Gutsindwa kwa kabiri kwabaye kurobanura abapfu, kurobanura abapfakazi, kurobanura imfubyi, ndetse no kubiba urwangano mu baturage bigendeye mu kubasumbanya, ndetse no mu bamwe bakaba beza abandi bakaba babi. Iyo rero ntabwo ari intego yacu. Niyo mpamvu nimwitegereza neza mu mushinga wacu musanga dufitemo icyo twise inama ngobokagihugu. Iyi nama ngobokagihugu kandi tukaba tuvuga tuti mu gihe ubutegetsi buzaba bufashwe, leta y'inzibacyuho mu nshingano zayo za mbere harimo gushyiraho byihuse iyo nama ngobokagihugu ihuriwemo n'inararibonye z'abanyarwanda b'amoko yose bo mu bice byose by'igihugu, kandi cyane cyane kompetanse ya mbere kuri uwo mwanya akaba ari ukuri no kutagira urwango cyangwa inzika ishingiye ku moko n'uturere, kugira ngo abo bantu bazaba ari intangarugero kandi bafite ibiganza bikarabye bitariho amaraso. Abo bantu rero ikintu bazadufasha cya mbere ni ukwirinda wa mutego FPR yatuyemo abanyarwanda 1994-1995 kugeza na n'ubu bakiwurimo wo kwicana, kandi ariyo ibashora ngo bicaneyo igasarura ibyabo, baricana ikabazungura. Hanyuma rero iyo nama ngobokagihugu nimara kujyaho nizahita idufasha nanone guhamagarira abanyarwanda b'amoko yose no kubigisha ko umunyarwanda ari umunyarwanda hatitawe ku bwoko bwe cyangwa haturuka. Hari abavuga bati ayo moko ntabwo dukeneye kubyumva, hari n'abavuga bati ayo moko ntakwiriye kuduteranya. Ariko twebwe ikiri imbere nuko buri wese yisanga mu gihugu cye ubwoko yabavamo ubwo ari bwo bwose. Iyi nama ngobokagihugu ni nayo izadufasha gushyira mu bikorwa principe yacu yo kugira ngo amahirwe y'abanyarwanda ngane. Ntabwo tuzashyiraho ibigega bivugira imfubyi zimwe ngo izindi zisigare ziririra mu myotsi. Cyane cyane nkatwe b'ababyeyi tuzi ko igise ni nk'ikindi, uruhinja ni nk'urundi, abantu bahinduka bakuze bitewe na miliye bakuriyemo. Ntabwo rero twafata abantu b'ababyeyi cyangwa se tuzi ko igise ari nk'ikindi ngo tujye kurobanura abana b'imfubyi, ngo tujye kurobanura abapfakazi tuzi ko ubupfakazi buryana kimwe, tukamenya yuko ubupfubyi buryana kimwe, kandi tukamenya ko buri wese iyo abyaye umwana aba yiteze ko uwo mwana azakura akagirira akamaro kominote ye, ndetse akaba n'umuntu w'intangarugero muri kominote ye. Aho rero iyo wa mwana umubujije amahirwe yo kugira ngo yagure ubumenyi bwe, yagure kapasite ze, adevelope amatara ye, ayahesha agaciro kandi yakoresha ahesha agaciro kominote ye, icyo gihe uba urimo kwica ejo hazaza h'uwo mwana kandi h'igihugu cyose muri rusange. Madame Presidente Francine, umubyeyi Presidente wa CNRD FRN, turagushimiye kuri ibyo bisobanuro. Mu kanya ndaza kugaruka nkubaza ibindi bibazo tugana no ku mpera y'iki kiganiro. Nkaba ngira ngo Dr Innocent Biruka, umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN, utubwire iyi gahunda murimo. Nkurikije uko President abisobanuye ni uko mushaka gufata ubutegetsi ku ngufu. Ibintu nk'ibyo hako abantu bakunze kubigirira amakenga bavuga ko gufata ubutegetsi ku ngufu cyangwa kubuhirika binyuze mu ntambara ko bidakunze gukurikirwa na gahunda itanga icyizere. Musubiza iki? Urakoze muri ndahabi. Ikibazo cy'abanyarwanda, ikibazo nyamukuru cy'abanyarwanda, umuyobozi wacu aragisobanuye, ni kariya agatsiko, ubugome bwako, ubucaca bwako no guteranya abanyarwanda no guhahisha ibyago byagwiriye u Rwanda.
ibyo ngibyo rero kugira ngo bihagarare ntabwo bizahagarikwa n'amasengesho y'abanyarwanda. Abanyarwanda barasenga cyane, ariko urebye ibintu agatsiko kakoze muri 2015 bahindura itegeko nshinga mu by'ukuri, kuko manda ya nyuma ya Perezida Kagame yari kurangira muri 2017. Bahindura iryo tegeko, barabanza bamukubita inzibacyuho y'imyaka 7. Iyo nzibacyuho nta n'uwasobanuye impamvu z'iyo nzibacyuho izarangira muri 2024, mu myaka 3 iri imbere. Noneho nyuma ya 24 akaba afite uburenganzira bwo kwitoza kabiri, yitoza imyaka 10. Ni ukuvuga ko kari agatsiko kigeneye ubuzare bwo guherana abanyarwanda kugeza muri 34, kandi ubwo nabwo nuko bihaye igihe yagize cyo kuba bateguye undi wasimbura nka Perezida Kagame, kuko niwe widodesheje iryo koti rya constitution hari nicyo igenewe no kumuha igihugu kugera muri 34. Ibyo byose nibigaragaza ni bimwe mu byo munenga, ariko se inzira y'amahoro, inzira zindi zarananiranye, mwavanye amaso. Nicyo kibazo gikomeye abantu bagomba bakeneye kumva. Ndagira ngo nyine nkomeze muri ndahabi. Rero hari icyo kintu cyo kwiharurira umuhanda wo kuzagumana abanyarwanda. Noneho uburyo rero iyoboye abanyarwanda ubu ngubu, kuko abanyarwanda benshi barabibonye ibyo bintu ntibabishimye, batangira gufata amagambo, batangira kuvuga batsindagira, barahaguruka batangira kuvuga. Noneho leta rero ihita ikaza ingoyi, reba abantu bishwe muri iyi myaka 2 ishize. Bwana Murindahabi, hari abashyize amajwi hejuru basaba ukwishyira ukizana muri rusange. Noneho twebwe turareba dusanga iyi ngoma itazavaho. Ntabwo izavaho. Umuntu afashe itegeko nshinga yari yaranditswe muri 2003, ararinyonze, arigize nk'umwenda agomba kwambara, ukazamugeza muri 34 aheranya abanyarwanda. Noneho abanyarwanda batangiye gukanguka kubera n'izi mbuga nkoranyambaga, noneho ahita akaza ingoyi, noneho atangira gufunga, kwica, kuburiza irengero. Ibi bintu bifashe intera no kuva na kera inkotanyi zaricaga, ariko noneho bafite amayeri adasanzwe. Hari ikintu cyitwa DMI cyamaze abantu, hari ikintu cyitwa amazi ya munyuza cyamaze abantu. Twarebye rero dusanga rubanda nyarwanda ikeneye gutabarwa byihutirwa, kandi dufite impamvu zikomeye zinemeye mu mategeko zivuga yuko ubu buryo bwose ubu bwo gukuraho kari agatsiko buremewe, harimo no gukoresha umuheto, kubera ko iyo leta iriho ikomeje kunangira, ikanga kuna muri cumu, ahubwo igakomeza gukaza ingoyi n'abavugira rubanda bose, ikabanyuza y'ubusamo. Icyo gihe rubanda, kuko ubutegetsi n'ubwa rubanda, ingufu ni iza rubanda, igihugu ni icya rubanda. Rubanda rero ifite icyo bita droit à l'autodétermination, ni ukuvuga uburenganzira bwo guhagurukana leta n'inzego zayo zikavaho. Abanyarwanda rero bakeneye, babuze iyo mbarutso yo kugira ngo bikize iyi leta. Nicyo kintu rero FRN cyayihagurukije. FRN abaturage aho ikorera, abaturage babanye neza nayo, barayikunda, ntibahutaza, ntawe ushira utegeye hejuru ngo avuge ngo viva FRN, kuko yararapfuye. Ariko mubikurikirane neza aho izo ntarumikwa zinyura, aho zikorera ibikorwa, abaturage barabishinya, bavuga bati wasanga tugiye gutabara. Igikorwa rero cyacu kiri muri urwo rwego rwo kwivumbura kuri leta, ukoresheje uburyo nayo ikoresha iniga abantu. Twebwe tugiye dutaha iwacu, ariko kuko leta ikangisha izo ntwari igakangisha umuriro, byabaye ngombwa ko natwe dukoresha uwo muriro. Kagame no yivugira ngo ni rwo rurimi rwonyine yumva. Ariko Dr. mu kanya tugiye kumva gatoya Madame Presidente, mbere y'uko tunumva umugaba mukuru w'ingabo General Major Jeva. Ariko uzi ko hari
bamaze, hari abavuga yuko bumva barambiwe ibintu by'intambara imaze imyaka irenga 30, bakavuga ko hari ubundi buryo bugera kuri bubiri babona bwakoreshwa kandi ko buramutse bukoreshejwe bwanahindura ibintu. Hari abavuga nko kuba abaturage ubwabo bahaguruka bakavuga bati bayobozi uko mwayoboye byaragaragaye ntabwo bitubereye ntibibereye igihugu, ko abaturage ubwabo bashatse rwose barara basezereye bakababwira bati mwe mukora indi mirimo iyi ngiyi yarabananiye. Hari n'abandi nyine banatekereza ko hashobora no kuba ikintu cyo gukomeza guhatiriza no gusaba abo bategetsi ko bakwemera bakicara n'abandi banyarwanda bakaganira. Ibyo bintu bibiri sinzi niba mwarabashije kubikora kugira ngo bigaragara yuko kuko byananiranye buheriheri, kuko ari inzira zitamena amaraso. Ubwo wenda niba ufite akandi kantu ko byongeraho urafata ijambo mu kanya. Nari nabonye Madame Presidente hari ikintu ashaka kuvuga, yafata ijambo ritarenze umunota kugira ngo tuze kumva n'akandi gace nateganyije kuri General Major Jeva. Madame Presidente, hari akantu wari ushatse kongeraho? Akantu nari nshatse kongeraho ni uko ndagira ngo abanyarwanda bumve neza aho duhagaze ku kibazo cyo gukoresha imbaraga cyangwa se intambara mu guhindura ubutegetsi mu Rwanda. Ni uko mu by'ukuri inzira zose zirafunze, nta nimwe tutagerageje, kandi twasabye leta ko habaho gushyikirana nayo, kuganira nayo, cyane cyane kugira ngo impunzi ziri hanze zitahe mu cyubahiro. Leta ntabwo yigeze idusubiza, ahubwo yinyoye ibyo tuyisabye ijya kwica za mpunzi. Twandikiye leta y'u Rwanda, twandikiye Perezida wa Repubulika, hanyuma tumaze kumwandikira, mu gusubiza asubirisha amagambo akontakise umwe mu bayobozi ba gisirikare. Bamusubiza banyuze mu wundi muntu, banyura mu mudepite ngo ajye kumubwira ngo natahe impunzi zisigare muri yari yamubwiye ngo iki, yari yamusubije ngo iki, yamubwiye muri ayo magambo muri make. Ntabwo dushaka ibiganiro by'abantu babiri batatu, turashaka ibiganiro byaguye bireba abanyarwanda bose, kuko kugeza ubu abanyarwanda twese dufite ikibazo. Iyo mishyikirano niba itabonetse tuzarwana mpaka. Hanyuma rero niba tutabonye iyo mishyikirano, nta yindi option twari dufite. Nta muntu ukunda amahoro kuturuta, niyo mpamvu twagurutse ngo tuyarwanirire. CNRD-FRN dukunda amahoro, twigisha amahoro, turarwanira amahoro. Ariko kujya mu ntambara nta yindi option dufite. None se umuntu azafatira intwari ruti yindi aze kuguhiga, nawe umusekere ngo ndaje noneho nyica kugira ngo ibibazo bikemuke? Nta yindi rero option ihari. Bafashe intwari ruti izindi ngo bajye guhiga abana b'abanyarwanda aho bari hose. Reka natwe dufata intwaro, kuko amaboko bazifatisha niyo dufite, niyo abana bacu bafite. Ntabwo bazica abana bacu turebera twicaye, kuko igise kiryana nk'ikindi. Barabyaye turabyara, nibareke twumvikane duture mu Rwanda cyangwa turwane turujyemo. Ariko icyo mbwira abanyarwanda, twe ntiturwanira kubamara, turarwanira kubaturanisha n'abana babo n'abavandimwe, turarwanira kubaha amahoro mu gihugu. Ntabwo turwanira kubica urusorongo nk'uko babivuze ngo ingunguru ushobora kuyiyoresha agapfundikizo ka fanta ukazayimaramo. Iyo ntabwo ariyo option yacu. Kubibaza rero impamvu turi mu ntambara nicyo gisubizo. Ntabwo tuzicara ngo batwice umusubirizo. Urakoze cyane Madame Francine Umubyeyi, Presidente wa CNRD-FRN. Mbere y'uko ngaruka kuri Dr Innocent Biruka, ndagira ngo tubanze tunumve nanone General Jeva mu kiganiro nahoze mbabwira ko ni ikiganiro tuzabanyurizaho muri iyi minsi, aho twaganira nawe tumubaza ibibazo binyuranye. Aka gace tugiye kumva naho tukomoza nyine kuri icyo kintu cy'intambara z'abanyarwanda zimaze imyaka n'imyaka. Hari n'abavuga ko bazirambiwe, ariko se abantu wa mugani bamaze igihe kingana gutya mu ntambara, icyizere kingana iki? Bumva ibi ngibi ariyo nzira koko izakemura ikibazo nk'iki? Reka twumve muri make uko General Major Jeva, umugaba mukuru w'ingabo wa FRN, icyo abivuga. Murakoze cyane kuri iki kibazo mumbajije. Nibyo koko imyaka ishize isaga 25 abantu bari mu buzima bukomeye, twarushyywemo na FPR Inkotanyi. Birumvikana ko umunaniro utabura, ariko ubusanzwe
urambirwa ari uko ufite usiganya. iyo ntawe rero umunaniro urawirengagiza kuko wibeshye ikiguhiga cyagucakira. Mu by'ukuri muri CNRD-FRN urugamba turumazemo imyaka 4 bigendanye n'ukuntu FPR yari yarabeshye isi ibinyoma bikomeye, ariko amahanga amaze kumenya ukuri. Bigendanye nanone n'ukuntu FPR yari yarateye ubwoba abanyarwanda ko utekereje kuba wayitera wahita upfa n'ibindi. Ibyo rero biri mu bituma ndetse n'abantu bamwe batiyumvisha ukuntu FRN yaba ihangana n'ingabo koko ngo za RDF zikaze ku isi yose. Iyo myaka 4 rero ntabwo ari imyaka myinshi ku buryo umuntu yaba arambiwe urugamba, kuko ubwanjye icyo turwanira kirusha agaciro icyo turi cyo. Bisobanura ko rero iyo bimeze gutyo, icyo urwanira uragiharanira kugeza ku munota wa nyuma ukigezeho. Perezida w'u Burundi nyakubahwa General Ndayishimiye yarutse kuvuga ngo impunzi irutwa n'impene mu gihugu iyo mpunzi iba yarahungiyemo. Ibyo yavuze koko ni ukuri kandi ni amagambo akomeye yatuma ufata icyemezo utari warigeze utekereza, ariko nturutwe n'impene. Uwabimenye mbere rero ntiyarambirwa cyangwa ngo umunaniro ugire icyo umutwara. Turararikira abadukurikiye kuzakurikira ikiganiro kirambuye twagiranye na General Major Jeva, umugaba mukuru wa FRN. Ariko ikintu avuze muri make ni ikigaragaza ko hari ikintu cyo kwiyemeza biriya bintu bitoroshye by'urugamba, kugira ngo abasirikare babana bizi kurusha n'abasivili, kuko akaga k'intambara ba mbere bahura nako harimo nyine no kuba umuntu yasiga ubuzima ni abasirikare. Ariko urumva ko icyo kintu cyo kwiyemeza kiracyahari, aragifite. Hanyuma bigaterwa n'icyo kintu atanzeho n'urugero avuga ati ubuhunzi ni bubi, iyo umuntu ari mu mahanga hari n'abamubona yuko arutwa n'ihene. Noneho akavuga ati icyo cyakabaye gituma abantu bumva ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo. Ibyo ni uko nguko abivuga. Ariko uru rugamba nyine rumaze igihe kingana gutya rwaguyemo benshi cyane. Hari n'abafatiwe ku rugamba cyangwa mu mahanga, ubu ngubu bakaba bafungiye mu Rwanda, ku buryo n'abanyarwanda cyangwa n'abandi bakurikirana iki kibazo banavuga bati koko umuti uzaba ibikorwa, gahunda y'intambara, cyangwa abantu bakwiye gutekereza ukundi. Nkaba ngira ngo mwembi icyo kintu kiremereye gutyo mugire icyo mugisubizaho. Muzi ko hari abarenga 20 ubutegetsi bw'u Rwanda buvuga yuko ari abo muri FRN bafunzwe, bamwe banakatiwe n'inkiko zo mu Rwanda. Ntabwo ari ibintu umuntu sinzi niba mwavuga ko ari ibintu byoroshye. Mubasobanurire rero uru rugamba, mwasobanura yuko mukirukomeyemo, mukiruhagazemo neza. Icyo ni ikibazo ngira ngo buri wese yagira icyo avugaho. Mbere yuko tugaruka kuri Madame Presidente wa CNRD-FRN, Madame Francine Mubyeyi, reka tubanze twumve Dr Innocent Biruka, uri umunyamabanga mukuru wungirije wa FRN. Urugamba ruroroshye, hakwiye ubundi buryo bwo kururwana cyangwa guhindura umuvuno. Urabibona ute Dr? Urakoze muri ndahabi. Urugamba twararwiyemeje, CNRD-FRN yararwiyemeje kuva ikivuka muri 2016. CNRD yaravuze iti icyari kinaniranye mu yindi mitwe twari turimo tugiye guhita tukigerageza kandi tukigaragarize abanyarwanda. Kuva muri 2017 rero abarwanyi ba mbere bacu ababinjiye ishyamba, icyo kintu barakiyemeje, ari bo bari imbere, ari na bagenzi babo bakiri hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari, bazi neza ko icyo kintu bakiyemeje ko badashobora kugera. Uravuze uti hari abafunzwe, hari abapfuye, hari abashobora gukomereka. Ibyo byose umuntu wese uri muri uru rugamba yarabyiyemeje. Natwe ubu ngubu turi hano
ariko yenda njye nuko ndi umusaza ariko uwamaho nanjye nyura yenda nari ngifite agatege nanjye najyayo twese twarabyiyemeje. Wumvise ukuntu uwo munyacyubahiro uyobora Burundi yavuze ati impunzi irutwa n'impene. Nanone bakavuga bati nanone upfa uri umucakara ntabwo upfuye ahubwo upfuye kabiri. Twanze rero ubucakara, twanze gupfa duhagaze, kandi ntidushaka ko abavandimwe bacu, ababyeyi bacu n'abanyarwanda muri rusange nabo benshi bapfa bahagaze. Ubu abanyarwanda benshi batashwe n'ubwoba, babaye bishushungwe, harimo n'abari mu buyobozi muri leta, n'abari muri leta pe bari mu buyobozi babaye bishushungwe, baba ubwoba igihe cyose. Hari abanyarwanda batinya kujya mu mujyi gushaka n'ikiraka cyababeshaho kubera gutinya guhura na daso. Twanze rero icyo kintu cy'ubucakara bw'ubundi bwoko, bw'uko waba uri mu gihugu cyawe ukaba uri umunyamahanga, uri umucakara, udashobora kuvuga utishimye. Hari slogan ubivuga ngo intore ntiganya, ngo intore irashinjagira ngo nubwo yabishira, kubera ko hari bakeya bafite imbehe yuzuye, abandi bakaba bagomba kwihangana bagapfira muri Nyagasani, n'uwo bishe uwe ntashobore kuba yabaza aho anyuze. Ibyo rero twarabyanze, turavuga tuti bagenzi bacu bashobora kuba baragize ibibazo, uwakomereka, uwakwitaba Imana, icya mbere tugomba gukomeza abasize, tukabakomeza kandi urugamba rugakomeza, kandi urugamba ruzakomeza. Hanyuma tugahamagara abanyarwanda bose ab'imbere n'abo hanze, tubabwira ko urugamba CNRD-FRN yatangije ari urwabo bose, kandi intsinzi izaba iyabo bose. Ariko murabizi yuko intambara nyine, hari n'abajya bavuga ngo intambara irasenya ntiyubaka, abandi bakavuga yuko nyine niba hari abantu bazi akaga k'intambara ari abanyarwanda, kubera abamaze kuyigwamo batagira ingano. Yego mwasobanuye yuko ngo mwebwe ku ruhande rwanyu mwakoresheje izindi nzira zindi zashobokaga, ariko ntabwo ntimwigeze mwumvwa nkurikije uko mwebwe mubisobanura. Ariko se hagati aho mugendera kuri icyo kintu cy'intego cya gahunda y'intambara, cyangwa munatekereza ko nubwo iyo ntambara urwo rugamba mururiho, ariko ko hari n'igihe hagati aho hagira ikindi gishoboka cyangwa cyakwemerwa n'abari ku butegetsi? Mbere y'uko ukivugaho Dr Innocent Biruka, gatoya twumve Madame Presidente wa CNRD-FRN, Madame Francine Umubyeyi, wowe ubona hari igihe byashoboka nk'ubu, hari n'igihe mujya muvuga muti wenda kubera n'urwo rugamba mwashoje n'iyo ntambara n'ibyo bitero, ko hari igihe imwe mu nzira mwasabye bishobora kujya gutya ikaba yakwemerwa, urugamba rugahagarara, abantu bakabona inzira yindi igihugu cyanyuramo y'amahoro? Birashoboka? Mujya mubyizera? Mu by'ukuri iyo uri ku rugamba ntucika intege, kandi ntago uca urubanza ngo ikintu kizashoboka. Uyu munsi leta igize iki ikavuga iti abanyarwanda aho muri hose ni muze tujye kumeza tuganire, natwe tuzitaba. Akaba ari nayo mpamvu kubw'icyo mpamagarira abanyarwanda bose kwishyira hamwe, kugira objectif zimwe, tukarwanira kimwe. Kuko umunsi bavuze bati nimuze tuganire, ntidushaka ko hari uzasigara. Buri wese rero nagira intambwe atera kugira ngo iyo ntambwe y'ibiganiro nigera tuzajyana. Nanone kandi nitanagera, igihe cy'insinzi nikigera nabwo tuzajyana. Nta n'umwe usigaye inyuma, nta n'umwe usigaye ari impunzi, kandi turwana kuko twanze kuba impunzi, kuko twanze kwicirwa mu buhungiro. Murakoze. Urakoze Madame Presidente, Madame Francine Umubyeyi. Dr Innocent Biruka, turagira ngo rero tunumve n'icyo muvuga, kuko hari ibintu bimeze nko kwitana ba mwana ku mpande tubona za hato na hato mu banyarwanda, byo kuvuga ngo bariya ni abahezanguni, bamwe bakanavuga ko bariya bafashe ubutegetsi bacira abandi ishyanga, bariya bafashe ubutegetsi bakora amabi, ibi n'ibi. Ngira ngo namwe bibavugwaho ngo bariya bafashe ubutegetsi nta wabigire, ko hari abatabigiriyemo amahoro.
icyo ngicyo ni ikintu mwumva muvugwaho muri imbere y'abanyarwanda mukabisobanura mute rero ko ngira ngo ntabwo mbihimba ibyo bintu namwe murabyumva Dr. urakoze muri ndahabi ndumva presidente yakubwiye nk'umushinga umwe dufite chantier imwe dufite twita inama ngobokagihugu. Iyo nama ngobokagihugu ikazaba inteko ngari y'abanyarwanda ingeri zose bazicara bagasura mu mateka y'u Rwanda rwacu, bakagira ubutwari bwo gusuzuma mu mateka kandi bakagira n'ingufu zo kuyemera nk'amateka yacu mabi, noneho bagafata icyemezo kizima cyo gutangirira ku nkingi nshya, kuri base nshya, u Rwanda rundi, u Rwanda rushya rw'abantu bose. Ntabwo rero muri CNRD-FRN dutekereza yuko twavanaho leta y'abicanyi ngo tuyisimbuze nanone ubundi bwicanyi. Abanyarwanda bapfuye ni benshi cyane, barahagije, binarenze n'ukwemera. Ntabwo tugiye kurwana kugira ngo turwane dukomeze twica abantu. Tukaba tunabwira n'abantu bakora muri FPR bakorana n'iriya leta, twabwira yuko gukorana n'iriya leta by'ubwabyo nta cyaha kirimo. Barahiriye leta, uzaba yarakoresheje n'ububasha yari afite muri iriya leta agakabya cyane agasya atanzitse, uwo nguwo azabazwa ibibazo mu nama ngobokagihugu. Iyo nama ngobokagihugu dushushanya nk'inama ngobokagihugu yabaye muri Afurika y'Epfo mu gihe cyo gukuraho apartheid. Abatekereza abacurabwenge, inzobere za ANC zasanze ikintu cya cyiza kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo ari ukuri n'ubutabera. Ubutabera buvuye mu kubwizanya ukuri, ubutabera bwunga abantu bakiyunga, ku buryo n'umuntu wari warahemukiye abanyafurika y'Epfo cyane kurusha abandi bose akanahemukira na Mandela ubwe. Ndashaka kuvuga umuntu witwa General Manius Malane wari komanda wa polisi. Babajije Mandela batese bati koko urababariye abantu bose, ati nuriya kira gikoko Manius Malane nawe uramubabarira? Ati oya, ati rwose, ati ntacyo bintwaye, ati niyemera kwitaba inama ngobokagihugu akaza akavuga ukuri k'ibyo yakoze, akaba yanabwira rubanda impamvu yabikoraga. Ati rwose nimba ataranagera mu zabukuru azakomeza akazi ke. Natwe rero twemeye iryo hame ry'uko ibintu ndengakamere byabaye mu Rwanda nta kindi kizabivanaho kizabikiza usibye kubabarirana. Jenoside yakorewe Abatutsi na jenoside yakorewe Abahutu igikomeza, nta kindi kizabihagarika ngo abanyarwanda bongere baturane, umunyarwanda w'umurinzi wundi. Nta kindi kizabiduha abanyarwanda nko kwemera ayo mateka, tukaririra abacu umudendezo, tukera bundi bushya, tugatangiza umubano mushya w'abanyarwanda, nta bintu byo kongera kwicana kuko abanyarwanda barabihaze. Nkuko president abivuze, igihe cyose ubutegetsi buriho bwavuga buti twemeye ibiganiro n'abanyarwanda bose batavuga rumwe natwe, niyo nteruro buri gihe irangiza itangazo ry'umuvugizi wa FRN. Mu bikurikire muzasanga umuvugizi wa FRN buri gihe mu matangazo ahora asohora buri gihe aravuga ati tuzakomeza urugamba kugeza igihe leta izemerera ibiganiro. Natwe rero ntabwo kurwana aricyo gisubizo nyirizina. Kurwana ni uguforosa urugi, ni kwa kundi umwana ushobora kumwangira gutaha urugi akaba yarusunika ariko kugira ngo agaruke mu nzu. Natwe rero kuko batwangiye gutaha ku neza, banga ibiganiro, bafunga espace politique yose, noneho bashyiraho na gahunda yo kuniga abantu bavugira abanyarwanda bose no gusanga impunzi hanze bakazica. Turavuga tuti reka dufate umuheto, ariko igihe cyose bashyira ubwenge ku gihe twahagarika intwaro tukajya mu biganiro n'abandi. Nibanga rero turabakuraho, nitubakuraho duhamagaza iyo nama ngobokagihugu, noneho ishushanye u Rwanda rushya rw'abanyarwanda bose. Murakoze cyane mwembi. Ndagira ngo mu minota 3 dusigaranye buri wese afate umunota twumve niba
hari akandi kantu kaba gasigaye ku mutima wanyu, ibibazo bindi ndabiharira ikindi gihe, ariko hari akantu ku munsi wa none mwebwe abatumirwa babiri mwumva musigaranye ku mutima kakajyana n'ibi bihe abanyarwanda barimo, n'ibihe namwe by'umwihariko murimo mu guhatana muhatanira ubutegetsi, kuko umutwe wanyu wa politike murabivuga nicyo mugamije. Hari akantu musigaranye ku mutima, na aka kanya duhereye kuri presidente w'ishyaka CNRD FRN Madame Francine Umubyeyi, niki wumva cy'ubutumwa bwihariye usigaranye ku mutima wageza ku banyarwanda? Reka nongere ngushimire. Ubutumwa naho abanyarwanda ari nabwo twakomeje kubaha kuva na mbere, ni ukunga ubumwe kugira ngo tubashe gutsindira urugamba. Ubutumwa bwa kabiri ndabuha abanyarwanda bari ku butegetsi, nkababwira nti nibagabanye ubu bukana bafitemo kwica abanyarwanda, kubambura, kubatoteza no kubakorera amabi yose. Bafungura urubuga rwa politike, abantu bose batanga ibitekerezo byabo, bagorore ndetse banenga aho babona ari ngombwa ko banenga. Ikindi nkasaba leta iriho ko yatanga ubutabera kandi ku mpande zombi. Ubutabera rero dushaka ntabwo ari ukuvuga ngo wakoze ikijya muri gereza, ahubwo tumenye neza icyo kintu koko cyarakozwe, cyangwa ni ugufata abantu bakarunda mu magereza, ari nabyo bituma n'imiryango basezeye nyuma ihita isenyuka, bityo ugasanga dufite abana benshi batabashije kwiga, batabashije kwitunga, bari mu buzima bubi. Icyo kintu leta ikwiye kugisubizamo amaso inyuma, ikakireba, ikagira iki gikoraho. Ikindi rero nkabwira abanyarwanda nti muri rusange dukeneye mbere na mbere igihugu. Nibahaguruke turwane tubone igihugu, nibahaguruke dufatikanye aho umwe ashoboye, icyo umwe ashoboye, tubone igihugu. Nitumara kubona igihugu n'ibindi byinshi byose dukeneye tuzabibona, kuko hari ibyo twabona uyu munsi ntibigire icyo bitumarira kuko nta gihugu dufite. Ubwo butabera akenshi bushobora no kutatugirira akamaro kuko nta gihugu dufite, nta mbaraga dufite, ntaho dufite tuvugira, turi mu bihugu by'abandi ahatari iwacu. Nubwo baguha iyo nationality, ntabwo uba ubaye umwene igihugu wabo, ahubwo baguhaye igipapuro gituma uhacumbika ngo ukomeze ubakorere. Imisoro ijya iwabo yubaka igihugu cyabo, icyacu gisenyuka. Abanyarwandakazi rero aho muri hose, nimuze duhuze umugambi wo kubona igihugu, kandi tunoze umugambi wo kubona igihugu, tunoza n'umugambi wo kunga ubumwe, kwishyira hamwe, kuko tubonye igihugu tudafite ubumwe nanone bishobora kutubera ikibazo, kuko na FPR yabonye igihugu ariko yabuze ubumwe, bituma abanyarwanda bongera kwangara ndetse baguma mu kangaratete barimo uyu munsi. Ndarangiza rero nshimira abanyarwanda bazatwumva, kandi mbabwira nti nimuhaguruke mutere ingabo mu bitugu, izi ngabo zanyu, izi ngabo z'abanyarwanda, maze nitugera iwacu tuzajye mu nama ngobokagihugu, twinigure, tunenge, turirire abacu, kandi twunge ubumwe bw'abanyarwanda. Murakoze. Urakoze Madame Francine Umubyeyi. Dr Innocent Biruka, umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN, wowe mu byo twavuze ariko dufatira ku bihe igihugu kirimo n'ibihe murimo muri gahunda yanyu, hari akantu wumva usigaranye ku mutima tutakomojeho, wumva wasorezaho mu kiganiro nk'iki, kuko navuga ko ibindi twazabigarukaho mu gihe kiri imbere? Urakoze. Wenda ntitwavuze bihagije uruhare rw'umunyarwanda uri imbere, ubana na kariya gatsiko, ubana na kiriya kiboko, ubana n'iriya migeri ya daso, buri munsi uhora yishyura amafaranga leta, atazi icyo amafaranga akoreshwa, kandi yenda amafaranga agura amapingo yo kuza kumufata, wambuye ubutaka yasigiwe n'ababyeyi, akaba ahinga indabo aho yahingaga imyumbati yamutungiraga abana. Uruhare rw'abo bantu, uruhare rw'urubyiruko rw'u Rwanda, uruhare rw'abahinzi borozi b'u Rwanda, uruhare rw'abanyeshuri, uruhare rw'abakozi ba leta, ndagira ngo fatanye n'abandi bayobozi tubwire abaturage b'u Rwanda yuko iyi mpinduramatwara ubwayo uruhare rwabo bayifitemo uruhare rwa mbere, kuko nibo bagomba guhitamo gukomeza gupfa nk'abacakara, cyangwa bagahitamo guhagurukana ubutwari, bagahagurukira rimwe
bakabwira leta bati uratwishe ariko ntabwo rubanda ruheranwa, twiyemeje kuguhagarika. Kandi bose bahagurukiye rimwe bakavuga bati ibi turabyanze n'ibiveho byavaho. Uribuka ukuntu witwa Benari muri Tunisia ari umuntu w'ikigirwamana, ariko baramuhagurukanye, inzego zamurindaga z'abasirikare, abafonksiyoneri, abaki bose basanga ni umwuzure udashoboye. Abaturage bahagurutse baba umwuzure udasanzwe. Benari ntabamenya hanyuze, arahunga, aherutse no kwitaba Imana hambere ahangaha. Uribuka umuntu witwaga Rahisi Mubarak, Hosni Mubarak, ukuntu yari umuntu w'ikigirwamana, ariko mu kwa kabiri muri 2011 kuri Place de l'Indépendance i Cairo, abaturage bazirimwe baterana ari miliyoni 2 mu masaa 5 z'amanywa ku tariki ya 7 kwa kabiri 2011. Abaturage bari bagandagaje aho ngaho biyambariye amakanzu ari ya kisilamu tranquille, nta nakabando bafite, nta n'amabuye bafite. Icyo gihe abajenero Hosni Mubarak yohereje babwira abaturage bati, babwira abasirikare bati abo bantu ahubwo ni mubarindira umutekano ntihagire uwo mukora. Hosni Mubarak aba ari we uhunga ajya kwihisha ahantu, nawe nyuma y'amasaha make yishyikiriza ubutabera arakatirwa. Muri ukuntu Bashir yavuyeho muri Sudan, nawe nuko abantu bagiye mu muhanda n'abavaho. Doko ndagira ngo mbwire abanyarwanda yuko ntabwo ari ukwica uzahinduka ngo yaryanye none mu gitondo abyuke yaba umwana mwiza ahamagaze afungishe za safe house zose atanga ubwo butabera. Oya, agatsiko karenze ihaniro, icyo gakwiye ni ingufu za rubanda, kandi niduhagurukira rimwe twese nta nindi ntambara izaba, n'uwari ukiriho ntacyo azaba kibaye. Ndabashimira. Ya, urakoze Dr. Innocent Biruka, ukaba uri umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD FRN. Tukaba kandi muri iki kiganiro twari kumwe na Madame Francine Umubyeyi, akaba ari President wa CNRD FRN. Mwembi turabashimiye ko mwaje kugira ngo ibibazo twashakaga kubabaza tubibabaze, ariko igihe twari dufite kubera ko cyashize, ibisigaye tuzabishakira ikindi gihe, mu gihe namwe muzaba mubonye akanya. Mwakoze cyane rero. Dushimire n'abadukurikiye muri aka kanya, tubabwira ko muri iyi minsi tunabararikira n'ikindi kiganiro kirambuye twagiranye n'umugaba mukuru wa FRN, akaba ari General Major Jeva. Nacyo ntikizabacike, ni mu gihe gito kitarambiranye. Batumirwa bacu, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, ibindi ubundi turabifuriza amahoro n'umugisha y'Uwiteka. Ibyo ni nabyo twifuriza abadukurikiye bose, tubararikira rero gukomeza kubana natwe no kutugezaho ibitekerezo n'ibyifuzo ku ngingo mubona dushobora kuganiraho n'abandi cyangwa namwe ubwanyu. Naho ubutaha rero turabashimiye cyane. Mwakoze.